Ibibazo mu isi bigenda byiyongera kandi ntibizahagarara. Nitwe dukwiye kwishakamo ubushobozi n'imbaraga zo guhangana nabyo. Ubushobozi mvuga ntabwo ari amafaranga cyangwa se kwigwizaho abantu bazajya bagufasha igihe wahuye n'ibibazo. Oya, ubushobozi mvuga ni imbaraga z'imbere muri twebwe zo kubana n'ibibazo. Iyo ngeze mu kibazo nitwara nte? Mbana nte n'ibibazo byanjye? Ibibazo mu isi ntabwo bizigera bishira, ndakubwiza ukuri, bihoraho kandi nawe urabibona neza. Ikibazo wari ufite ejo hashize cyaratambutse, haza ikindi. N'icyo ngicyo ufite nikivaho hazaza ikindi. Niba nta n'ikibazo ufite, witegure ko mu minsi iri imbere ushobora guhura n'ikibazo. Ndetse tuzajya duhora tuganya. Hari n'abafite amafaranga menshi cyane ariko bahora biganyira mu bibazo. Twishakemo imbaraga muri twebwe, duhindure imitekerereze yacu, kuko niyo iturwaza. Burya ikintu kikubayeho cyitwa ikibazo ntabwo kiba aricyo kibazo nyirizina, ahubwo intekerezo ubigiraho nizo zitujyana ahaga. Ese utekereza ko ari ukubera icyo ushobora guhura n'umuntu afite ikibazo nk'icyawe, ukabona nta kintu bimubwiye rwose, agiciyemo yemye? Cyangwa wajya kubwira umuntu ikibazo cyawe, nubwo atabikubwira ariko ku mutima akabona ko uri nko guteta, agasa nk'aho agusetse, nubwo atabikubwira, atagusa inkuru yakwera, abona kiriya ari ikibazo? Ariko nyamara wowe icyo ngicyo kikakubasha, kikakuzahaza, kikagusigamo imvune. Impamvu ni ukubera uburyo dutekereza. Wa muntu ubwiye ikibazo cyawe ntabwo yigeze agifata ngo agihereze uburemere, agihereze agaciro nk'uko we wabigenje. Niyo mpamvu abonye ko atari ikibazo. So mureke duhindurire amazina ibitugora byose, bifata amazina tubihaye. Twambura agaciro ibibazo, twambura agaciro ibitagenda uko twebwe tubishaka, tubigire ibisuzuguritse, tuzirikana kandi iteka ko no mu kibazo hashobora kuvamo igisubizo. Ushobora kuba uri mu kazi utishimiye, utanakunze, n'umushahara udahagije, ariko bikakunanira kugira gute? Kugasezera. Wajya kubona ukabona ejo bundi barakwirukanye. Ikibazo ugize si uko bakwirukanye, bya bindi uri butekereze nyuma yo kukwirukana nibyo bigusenya. Baranseka, ndasebye, ubu se ejo bundi abana bazarya iki? Ariko nyamara wajya kubona ukabona ubonye akandi kazi keza kisumbuyeho karuta ka kandi. Mwaretse tugahindura imitekerereze yacu. Niba ikintu kikubayeho, aho kugira ngo ugitekerezeho ibintu bibi ugahita ugitekerezaho ibintu byiza. Ah, banyirukanye mu kazi, oh wow, ubu ni ukuvuga ko hari ikindi kintu runaka gikomeye kigiye kumbaho. Tugatekereza ibintu bizima kugira ngo tubashe gukomera, kugira ngo twe kuheranwa n'agahinda. Iyo umuntu apfuye, buriya ikintu gishavuza abantu cyangwa ikintu kiba kibabaje ni uko aba agifite indoto, aba agifite kwifuza kwinshi, uba ubona ari nk'aho agiye atari yabaho. Mureke tubeho rero uyu munsi wa none, kuko ni wo wacu, ejo si ahacu. Tubane n'ibibazo, twishyiremo imbaraga n'ubushobozi, tubyishakemo kuko turabifite, kuko hari abandi babishobora. Ikibazo nikikugera imbere, wumve ko ari ikintu gishaka kuhindura ubuzima, wumve ko ari ikintu kigutegurira ubundi buzima buri imbere. Wikumva ko bicitse, kumva ko bikomeye. Nagize ikibazo cyo kubura akazi mu mwaka w'2017, numva ndahangayitse. Mu gihe mfite icyo kibazo, nahise ngira ikibazo cy'uburwayi, narwaye ibiheri mu maso. Ushobora kumva ukumva wowe biroroshye, ariko burya ikintu cyoroha kuko utakirimo, ikintu kikuriho iteka kiba gikomeye. Nagize isoni zo kujya mu bantu, binyica mu mitekerereze, kuko urumva byari ibintu bikomeye cyane. Nagerageje kwivura biranga, ngerageza gukoresha uko nshoboye kose, nsoma kuri za YouTube na za Google biranga, ngera aho ngaho njya kwa muganga. Mfite ikibazo cy'akazi, ngira uburwayi, kumbi kwa muganga niho nagombaga guhura n'itangazo ry'akazi nkora uyu munsi wa none. Niyo mpamvu navuze ngo no mu kibazo havamo iki? Igisubizo. Nashakishaga inzira z'ukuntu nabona akazi, nkabona ntabwo bishoboka. Ni iki gihugu ko bavuga ururimi rumwe, nkabona ntabwo bishoboka. Ariko nyamara iyo nza kumenya yuko kurwara acné binzaniye akazi nkeneye, ntabwo mba narahangayitse nk'uko nahangayitse. So rero mureke dukomere ibihe byose, ibibazo tubyima agaciro kuko bizahoraho, ntibizigera birangira. Mureke two guheranwa na stress, mureke two guheranwa, tubeho turiho.